Witeka mana Abrahamu, mana Isaka, mana Israeli, waremye ijuru n'isi iboneka bitaboneka mu Imana. Turagushima kubwa Yesu Kristo watanze ku bwacu kugira ngo umwizera wese nazarimbuke ariko hage ubugingo buhoraho. Urakoze no kumuka wera duhaye ikimenyetso umunsi wo gucungurwa n'ingwate y'umurage ubikiye abera mu ijuru utabasha kubora cyangwa kugajuka. Urakoze rero mwami kuri ibi waduhaye byo gusenga, twiga ijambo ryawe dushaka mu maso hawe, kubera yuko mwami ntidushobora kukumenya bitanyuze uko washimye kutwimenyekanishaho, no kuvuga binyuze mu ijambo ryawe. Turagushima rero kubera yuko ibiho bimenyekera bitarabaho, kugira ngo ukomeze kubaka muri twebwe umurimo wawe, kubaka muri twebwe iby'ubwami, kugira ngo tube ibyaremwe bishya muri Kristo, tugenderere mwami muri nouveauté de vie, tutakiboshwe na za kamere n'ubujiji n'ibindi byinshi twarazwe nabo dukomokaho ndetse twasanze no muri isi, ariko tugendere mu kwera kukuri no mu gukiranuka. Urakoze Mwuka Wera wo watangiye umurimo mwiza muri twe uzawusoza kugeza ku munsi wa Kristo. Wowe ubasha gukora birenze kure cyane ibyo twibwira n'ibyo tusaba. Amaso yacu mwami azibonera ubwiza bwawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Turashima Imana uyu munsi ugira gatanu wo kuba imbere Imana dusenga. Reka dufate ahantu tumaze iminsi dusoma kugira ngo tuwatahure neza. Mariko 11 uhere ku murongo wa 12 tugeze ku murongo wa 24 ndetse mukunda dusomere. Bukeye bwaho mu gitondo bamaze kuva i Betaniya arasonza, areba kure abona umutini uriho ibibabi, arawegera ngo ahari yawubonamo imbuto. Nyamara awugezeho ntiyagira icyo abona keretse ibibabi, kuko kitari igihe cyo kwera kw'imitini. Arawubwira ati, umuntu ntakarye ku mbuto zawe iteka ryose. Abigishwa be barabyumva. Bagera i Yerusalemu, yinjira mu rusengero, yubika ameza y'abavunjaga ifeza n'intebe z'abaguraga inuma. Ntiyakundira umuntu wese kugira icyo anyuza mu rusengero. Arigisha ati, mbese ntimuzi yuko byanditswe ngo inzu yanjye izitwa inzu yo gusengerwamo n'amahanga yose? Ariko mwebweho mwayihinduye isenga y'abambuzi. Abatambyi bakuru n'abanditsi babyumvise bashaka uko bamwica, ariko baramutinya kuko abantu bose batangazwaga no kwigisha kwe. Bugorobye asohoka mu murwa. Bukeye bwaho mu gitondo kare bakigenda, babona wa mutini wumye uhereye ku mizi. Petero yibutse ibyaramubwira ati, mwigisha, dore wa mutini wavumye wumye. Yesu arabasubiza ati, mugire kwizera kw'Imana. Ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati, shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa, yakibona. Nicyo gitumye mbabwira nti, ibyo musaba byose mubishyizeho umutima, mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona. Amen. Reka tubanze turebe aya magambo avugwa ku mirongo 2 banza 12-13. Bukeye bwaho mu gitondo bamaze kuva i Betaniya arasonza, areba kure abona umutini uriho ibibabi, arawegera ngo ahari yawubonaho imbuto. Nyamara awugezeho ntiyagira icyo abona keretse ibibabi, kuko kitari igihe cyo kwera kw'imitini. Amen. Amen. Hano hari ikintu kitumvikana. Hagiye gushaka imbuto ku mutini kandi ntabwo ari igihe. None se mwumva ko ari ikibazo? Umwami se yaribeshye? Ntabwo ajya yibeshya. Ni Mariko se yanditse amakosa? Ntabwo ari byo. Kuko ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana.
none si ikibazo kiri tuba dutekereze kuri ibi. Arashonje umwami Yesu agiye gushaka imbuto ku mutini kandi ntabwo ari igihe cyo kwera. None si ikibazo kiri agiye gushaka imbuto ku mutini kandi atari igihe cyo kwera, kandi azibuze arawuvuma. Ntago batubwiye ngo ntago weraga, sibyo? Bavuze ko yagiye gushaka imbuto ku mutini hanyuma ntiyazibona. Bibiliya iravuga ngo ko ntabwo cyari igihe cyacu. Prenez la parole, il lui dit au figuier que jamais personne ne mange de ton fruit. Ntihagire uzajya ku mbuto zawe. Yarawuhoteye. Gitwigisha iki? Impamvu yagiye gushaka imbuto ku mutini kandi atari igihe cyo kwera. Hariho ibisobanuro bibiri mu bibisi. Hari igisobanuro cyo mu buhanuzi bwa Bibiliya. Umutini ni Israel. Tukiye kurebera kuri Israel tukamenya ibihe by'umwuka, sibyo? Niyo mpamvu Imana yitandukanije ngo umutini n'ibindi biti. Hanyuma ubusobanuro bwa kabiri ni ubuhe? Ni umukristo ari we wese nimba agereranijwe n'igiti cyatewe n'Imana, Imana ibishakaho imbuto y'ineza, imbuto yo gukiranuka, sibyo? Imbuto yo kuba umunyakuri, imbuto yo kuba umuntu uciye bugufi, imbuto yo kuba umuntu afite urukundo, imbuto yo kugwa neza. Izo mbuto zose Imana izishaka ku biti byayo. Amen. Niyo mpamvu Imana itwita ngo nous sommes les térébintes de la justice dans la plantation de l'Éternel. Turi ibiti byo gukiranuka mu murima w'Imana. Turi ibiti. Imana ishaka imbuto. Hanyuma nibura imbuto bizagenda kuri uwo muntu amaherezo izamuvuma. Bien sûr. Itigeze ibabarira Abisirayeli mu mateka yabo, sibyo? Igihe cyose bahite umugongo. None izababarira abanyamahanga bakinisha agakiza? No, nibyo Paulo avuga mu Baroma 11. Yavuze Elayo y'ukuri na Elayo y'ingurukizi. Witababariye amashami ya Elayo nyayo. Mwebwe mwatewe kuri Elayo utari yanyu, abanyamahanga, kubwo kwizera Kristo. Izaburite namwe kubahana muramutse mukeresheje agakiza. Ko bitubwira. Uyu munsi rero tugira dusoze nubwo amasengesho tuzayasoza ku cyumweru, ariko tuyasoze izi nyigisho zijyanye n'igicyumweru, kwizera ku bushizi bw'amanga. Twasomye inkuru z'umutini, ariko isomo dushaka kuvanamo ni hariya nuko igihe yavumye uwo mutini n'igihe wumiye ashizeho akanya, kuko ntabwo yawuvumye ngo ahita abona wuma, kuko banyuzeho bukeye barawubona ko wumye. Nabyo bifite icyo bivuga, nibyo dushaka kureba. Amen. Kuko batubwiye ko igihe yawuvumye n'igihe baje kurumarika yuko wumye wereye ku mizi hanyuzemo akanya. Hari umwanya, kuko ntabwo bayibonye ako kanya ngo uko wawuvuma ngo niko uhise wuma. Yarawuvumye hanyuma barikomereza. Yizarve ya Jerusalem amaze kuwuvuma kuri 14 bahise bakomeza bajya Yerusalemu. Hanyuma hageze nimugoroba Yesu arasohoka mu mujyi. Hanyuma mu gitondo abigishwa ngo banyuzaho ngo niwe babonye ko wa mutini wumye wereye ku mizi. Ngibyo. None se wumye ryari? Uhereye igihe yawuvumye n'igihe wumiye ni ryari? Umutini bawuvumye nimugoroba, tuhe saa 10.
kuvaho bawureba bakanawusigaho nta cyahindutse. Baragiye, ijoro riranyuzemo, banyuze mu gitondo tuvuge 3 niwe wa Petero babone ati mwami, urumva ko nabo batangaye, ati mwami wa mutini si wise wavumye, dore warumye kuva gwera kumizi. None wumye yari, cyo ni kibazo cyane cya mbere, wumye yari. Kibazo cyane cya kabiri, amen, kuki utumye ako kanya? Imbaraga za Yesu zari zicagase, kuko hari n'umugoroba yararushe, noneho imbaraga ze z'ijambo rye ziba nkeya. Kubera iki atavumye pa uwo mutini wite uma? Kubera iki yabwiye inyanja ibyumuraba ngo nyanja we tuza, ako kanya gatuza, miyaga ceceka, miyaga ikagenda. Kubera iki aho byabaye instantanément ako kanya? Kubera ko umutini wo utahise wuma. Nuko yaramaze umunsi wose agenda asengera abarwayi, acyaha abadayimoni, avuga amagambo y'Imana, yigisha iby'ubwami bw'Imana. Buri imbaraga mu ijambo ryari zagabanutse. Niyo mpamvu uriya mutini rero wakiriye akabaraga gake ko kuwuvuma. Niyo mpamvu byafashe uwo mwanya wose, tutaramenya umuntu wese atubwire umwanya byafashe, hanyuma ukaza kumvira ijambo ry'Uwiteka nyuma. Ibitekerezo nindi yanyibutsa le principe de la raison suffisante. Nziko neti mukunda abizi ibyo navuze. Nukuvuga iki? Voilà, ikintu cyose gifite impamvu. Iyo ni principe philosophique. Ikintu cyose gifite impamvu. Nta kibaho nta mpamvu. Amen. Nta kibaho nta mpamvu. Kuki utumviye ijambo ry'umwami ako kanya, kandi ari byinshi tuzi bisanzwe bimwumvira? Natanze urugero rw'inyanja n'imiyaga. Kuko umutima utahise wumvira, problem iri he? None rero umwese ashobora kuba ari ikintu yibajije. Okay, cya kibazo cya mbere duti ni ryari umutini wumye? Tushobora twebwe kutamenya exactement ni ryari, ariko turayibona yuko ni hagati y'igihe yawuvumye n'igihe baje kubiromarika. Ubu byabaye hagati aho. Ntabwo bavuga ngo ni 3 y'ijoro, ni 11, ntabwo twabimenya, sibyo? Ariko icyo tuzi kubigaragarira amaso, hanyuzemo agahe, kandi nako katugera muri cya kibazo cya kabiri, kuko utahise wuma mu maso y'abigishwa. Kandi Yesu ari Imana, icyo ategetse kirakoreka. Bita bitubyarira ku kintu cyitwa, amen, cyangwa kumwandika ijambo ryitwa testing time. Hari ijambo test, try, testing time. Nimba dufata ko uriya mutini ari imfashanyigisho, ibyo Yesu yakoze byose kwabwira ngo azagikoreshe, nko umashidara yavuze, umupastor yavuze, sibyo? Azagikoreshe nk'imfashanyigisho. Amen. Kugira ngo yigishe ibyo yaje kuvuga nyuma, yigishe principe yo kwizera. Amen. Yigishe amahame yo kwizera. Murabona bamubwira ati umutini wumye wavumye, yahise ababwira ngo mugire kwizera kw'Imana. Mukinyarwanda ngo mwizere Imana, sibyo? Ariko musanzwe ni mugire kwizera kw'Imana. Kuko mu kanya gato twashaka kureba kwizera kw'abantu twita beliefs mu Cyongereza, cyangwa les croyances mu Gifaransa, no kwizera kw'Imana biratandukanye. Ariko maze mumenye iyi testing time. Kuvuga iki? Haleluya. Testing time nico gisubizo. Iyo utabimenye ntumenye impamvu Yesu yavuze. Tugaruka kuri ya Matayo yacu ya Mariko. J'espère le retrouver ici, n'est-ce pas? Ndibaza ko nta muntu yayintwaye. Mariko yangirari
Mariko 11. Amen. Nete mukunda dusomere uweze ku murongo wa 20 tugeze ku murongo wa 24. Bukeye bwaho mu gitondo kare bakigenda babona wa mutini wumye uhereye ku mizi. Petero yibutse ibyawo aramubwira ati, mwigisha, dore wa mutini wavumye wumye. Yesu arabasubiza ati, mugire kwizera kw'Imana. Ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati, shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa, yakibona. Nicyo gitumye mbabwira nti, ibyo musaba byose. Aha rero mwumve neza. Aha rero mwumve neza kuri 24. Nicyo gitumye mbabwira nti, ibyo musaba byose mubishyizeho umutima, mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona. Amen. Icyo musaba, ibyo musaba byose. Amen. Mutafite gushidikanya mu mutima. Kugira ngo ndavuze gute? Ibyo musaba byose mubishyizeho umutima, hanyuma nta kushidikanya yavuze. Icyo gitumye mbabwira nti, ibyo musaba byose mubishyizeho umutima, mwizere yuko mubihawe. Mwizere ko mubihawe. Amen. Amen. Ariko kugira ngo twumve neza tukwiye kujya kuri uwo murongo utangira wa 23. Ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati, shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we. Ntashidikanye mu mutima we. Yizeye yuko icyo avuze gikorwa, yakibona. Amen. None agahita haza rero gusenga. Ni ukuvuga ngo icyo tuvuze, amen, ntidushidikanye mu mutima. Amen. Ntidushidikanye mu mutima. Si ne doute point en son cœur, mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. Icyo tuvuga niba nta gushidikanya mu mutima wacu, tukizera ko icyo twavuze, amen, gikwiye kubaho, mais croit que ce qu'il dit arrive, tukizera ko icyo twavuze gikwiye kubaho, ngo tuzabona gikoreka. Iyo niyo bita la confession de foi, kwatura mu kwizera, ariko kwaturisha ukwizera kw'Imana. Hanyuma hakaza rero kwizera gukora mu masengesho, ngo icyo muzasaba cyose, amen, mukizera yuko ibyo musaba mubihabwa, muzabona bikoreka. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, hano masengesho, ibyo muzasaba mu gusenga, croyez que vous l'ayez reçu, mwizere ko mwabihawe, et vous le verrez s'accomplir. Muzabona bikoreka. Ahambere ibyo muzatura, nimudashidikanya, mukizera ibyo muvuga, amen, muzabona bikoreka. Amen. Vous le verrez s'accomplir. Hanyuma kabiri, ibyo muzasengera, ibyo muzasaba mu masengesho, amen, mwizere ko mwabihawe. Kubera iki? Kubera yuko mudafite gushidikanya mu mutima, mutasenganye gushidikanya, mwizere ko mwabihawe, muzabona bikoreka. Hagati yo gusenga, amen, haleluya, no kuzabona ibyo wasengeye, hanyuzamo umwanya ngo wo kubanza kubyizera ko wabihawe, hanyuma uzabona bikoreka. Uwo mwanya wo gusenga, amen, n'umwanya wo kubibona, hanyuraho umwanya witwa testing time of faith, hanyuramo umwanya wo kugerageza kwa kwizera kwawe, kutari urikinira mu masengesho cyangwa mu kwatura. Mwumvise? Iyi testing time wiva, hari umwanya unyuramo wo kugerageza ibyo wasengeye kubyemera. Niyo mpamvu uriya mutini atashatse ko wuma ako kanya. Amen.
haleluya, kugira ngo azigishe abigishwa be yuko amasengesho yo kwizera no kwatura mu kwizera bifite umwanya ukwiye kunyuramo wo kugerageza kwa kwizera. Nibyo bita testing time of your faith. Ibyo mwasengeye byose kuva kuwa mbere kugeza kuri uyu mwanya, byashoboka ko bamwe bamaze kubibona, abandi ntabyo barabona, ariko Imana yakubwira uyu munsi ngo wicike intege. Hariho ikintu cyitwa testing time of your faith. Il y a un temps de preuve pour ta foi. Lazima imani yako ijaribiwe. Niyo mpamvu Imana rero itahita izana ibyo bintu ngo ubibone, kuko Imana ibashaka gutesta, kureba ko kwizera kwawe guhari, kutari uyivugira gusa, kutari uyisengera gusa. Ese urabyumva? Iyi rero testing time irananira benshi, niyo mpamvu batanabona ibyo basengeye, kuko Imana isanga ntago bigeze basengana kwizera, ntibigeze banizera ko ibintu biri buhabe, biri bube. Haleluya. None uzamenya gute ko iyo preuve ya foi cyangwa iyo testing time yo kwizera kwawe uriho urayinyuramo neza? Wa mutini wumye ryari? Twabonye ko nta saha presi twavuga, tuzi gusa ko hanyuzemo umwanya, sibyo? N'umwanya ugerageza kwizera kwawe mu byo watuye, mu byo wasengeye, ntabwo ushobora kumenya wowe. Imana niyo ifite, amen, kumenya iyo teste, iyo kugerageza kwizera kwawe birarangira ryari. Ntabwo ari wowe ubirangiza. Wabivuze? Aho niho abantu rero bananirirwa, ugasanga rero kumbe nta kwizera abantu bifitiye. Ntabwo Imana inaniwe kuzana icyo kintu aho kanya ngo pa, ariko ibyo ntabwo bihesha icyubahiro, kuko Imana ishaka kwizera, amen, kwihesha icyubahiro. Ni ukwizera kunyura mu muriro hanyuma ntigushe. Ko kwizera rero niko Imana ivuga ko guhesha Imana icyubahiro. Umuriro rero ni ikigeragezo cyo kugerageza kwizera. Ibyo twasengeye byose niba turayibonesha amaso, ntabwo ari ko Imana itabyumvise, ntabwo ari ko Imana byose idashaka kubisubiza. Hariho ikintu cyitwa testing time. Iyo rero ni ngombwa, iyo niyo bita umuriro. Petero wa mbere, amen, icya mbere umurongo wa 7, mwumve. Kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko kurusha izahabu igiciro cyinshi, kandi izahabu nubwo ishira igeragereshwa umuriro, kandi kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko ari ukuri, amaherezo kuzabahesha ishimwe n'ubwiza n'icyubahiro ubwo Yesu Kristo azahishurwa. Amen. Amen. Ngo ni ngombwa kwizera kugira gute? Kugeragezwe mu muriro witwa ibigeragezo. Ngo na zahabu zishira zirageragezwa. Wabizi? Rero ni ngombwa ukwizera kwacu kugeragezwa mbere ko dusubizwa. Uriya mutini nicyo utwigisha. Ntabwo byananiranye ko uhita wuma. Imana yashatse kuzabigishirizaho ko iyo umuntu asenze, iyo umuntu yatuye ibintu kugira ngo abibone, hari umwanya unyuramo wo kutestinga kwizera, wo kugerageza kwizera. Benshi rero aho niho bahinyukira. Benshi bahinyukira hano. Aha niho abantu bagaragara ko ntibigeze bizera, muri uwo mwanya wa temps de preuve, testing time. So our faith must be tested through fire. Fire niyo ibigeragezo. Manishimwe. Bana ko abantu mugambo ya Yesu benshi barasoma ntibayumve. Na kimwe. Nete mukundu yatwibukije principe ya Leibniz. Ivuga ngo le principe de la raison suffisante.
Haleluya. Nta kintu Yesu yavuze yakoze nta mpamvu. Uvuga iti ariko si ibintu byose byaje gute? No mu buzima bwacu nta na kimwe kibaho nta mpamvu. Iyo principe rero kugira ngo ibeho uva ko Leibniz yayitekerejeho cyane. Leibniz yari umufilozofe, mathématicien w'umudage. Amen. The principle of sufficient reason mu Cyongereza. Le principe de la raison suffisante. The principle of sufficient reason. Ibintu byose mubona Imana yaremye bifite impamvu. Ntumbaze impamvu hari imibu ngo simaze iki. Wena niwe widuhane ko ndashaka kumva kubera ko twire twicumiyeho ninjoro itubuza amahoro. Tiba abanyabyaha murasinzira musinzira biki kandi muri murarimbuka. Principe de la raison suffisante. The principle of sufficient reason from Leibniz. Manishim. Testing time. Wayumvise? Hallelujah. None umunyandikire ibi rero. Human beliefs system against God faith. Human beliefs system against God faith. Hano rero turatinda rero na niyo turi busoreze ko niho hari ijambo nyamukuru y'uno munsi. Ariko tukiraho mumvise impamvu y'uyo mwanya ukwiye kunyuramo n'uw'ingenzi. Amen. Parce que Dieu chérit la foi. Murazi chéri w'Imana ni la foi, no kwizera. Kwizera n'umukunzi w'Imana. Imana yahabwa icyubahiro. Haleluya. Icyambere twabonye kuri wa mutini isomo ryitwa testing time. Temps d'épreuve. Wakati wa kujaribiwa. Kujaribu imani. Lazima imani yako ijaribiwe. Iyi ni ya kabiri, sibyo? Ragira na rouge hano 2, ya indi be 1. Testing time ibe ya mbere. Ya kabiri ni human beliefs system. Iyi gira majuscule V na S ni S majuscule. Versus niko babyita. Mu Kilatini versus ni kuvuga against, contre, ni ibintu bibiri opposanye. Right? Amen. Hallelujah. Imyizerere ya kimuntu, amen, ihabanye n'ukwizera kw'Imana. Byanditse mu Kinyarwanda nacyo. Imyizerere ya kimuntu ihabanye n'ukwizera kw'Imana. Amen. Mwajyumvise? Imyizerere ya kimuntu ihabanye n'ukwizera kw'Imana. Ibyo bivuga iki? Bivuga ko ubuzima bw'umuntu ibyo akora byose biba bishingiye ku myizerere ye. Beliefs. Hano twavuze foi naturelle, murabyibuka? Ni kuvuga ngo ntabwo wari kuza hano uzanye na Bibiliya yawe uzi yuko hano nta rusengero rwihari Nyabarongo yimukiye hano. Wari kuba waje? Oya. Kubera iki waje? Nuko wizeraga ko wasanga ito rigihari. Ariko se iyo umuntu agiye kurambagiza yizera yuko bazamwanga, batazamwemerera, uyo muntu nubwo byanyuramo ariko ni ikibazo. Nivuga ngo umuntu ibintu byose dukora biba bisunitswe nibyo twizera. Nago tuvuga kwizera kw'Imana, ibyo twemera. Ubuzima bufonctiona mu byo twemera. Ufata indege
kuko uzi ko utazahera mu kirere, iza kugeza aho uri. Amen. Ushyira inkono ku ziko n'amazi n'ifu ku ziko uri bubone kawunga ukarya. Ibintu byose nubireba bishingiye ku byo wemera. None bene uko kwemera gushingiye kuki? Human belief system ishingiye kuki? Iyo myizerere ya kimuntu ishingiye ku ijambo ryitwa niko bigenda, niko bisanzwe bigenda, niko bisanzwe bigenda. Amen. Iyo ufashe amazi ukayashyira ku nkono, mu nkono akabira, ugafata ifu ukayega ute, arazana ubugari. Muge muti niko bisanzwe bigenda. Iyo ubonye akazi ukajya gukora ku misho w'ukwezi, baza guhemba umushahara, muvuge muti bisanzwe bigenda. Niko bisanzwe bigenda rero niyo urufatiro rw'ibintu byose bihetse ubuzima bw'abantu mu buzima busanzwe. Ntabwo bisaba effort. Niyo mpamvu tunabikora, nkubiriza, ari ijambo ryitwa le subconscient. Tubikora muri subconscient. Tubikora tutabitekerejeho. Tusanga twabikoze. Jewe iyo nje hano nkicara hano, sinza kureba ko mwakase hasi, wenda bikaba bimeze gutya bidafashe, ngo nicara nitura hasi. Kuko ejo naraje nkicara, ndazi ko n'ubundi ndibwicare. Kubera iki? Kasa bigenda. Iyi rero ubuzima bw'abantu bubakitse kuri system, ni system y'ibintu uko bisanzwe bikora. Ibyo nibyo biri muri ibitekerezo by'abantu mu buzima buri munsi. Ukwirezera rero ukurero, God faith, kwizera kw'Imana, ntabwo gushingiye uko ibintu bisanzwe bigenda. Wayibizi? Kwizera kw'Imana ntabwo gushingiye mu migenzereze isanzwe y'ibintu. Kwizera kw'Imana, amen, guhagaze gusa ku cyo Imana iri cyo, nta bindi. Guhagaze ku cyo Imana iri cyo. Ni kuvuga iki? Omniscient, izi byose. Omnipresent, iri hose. Omnipuissant, ishobora byose. Nimba Imana yavuze ngo ngwino ugendere hejuru y'amazi, uwo ni Petero. Amen. Ntabwo jyewe ngiye kubikora jye Petero kuko ariko bisanzwe bigenda, ahubwo ngiye kubikora bishingiye ku wabimbwiye uwo ari we. Imana ihabwa icyubahiro. Niyo mpamvu rero iyi rero God faith, kwizera kw'Imana kunanira benshi. Wayibizi? Haleluya. Icyo mwacyumvise? Haleluya. Uko bisanzwe bigenda. Uko bisanzwe bigenda ku nyanja, nushaka kwambuka ukiyugira ubwato. Ntabwo ugenda gutya ngo urambutse. Sibyo? Nuvuga ngo rero Petero ntabwo yashingiye kuri human belief system. Ntabwo yarashingiye uko bisanzwe mu mizerere y'abantu. Kuko iyi human belief system ntabwo ikora ku nyanja mu gihe umuntu atari mu bwato cyangwa ikindi kintu kimusiporta, ahita yibira. Iyi ntikora. Amen. Niyo mpamvu rero Yesu yaje kuduhamagara ngo tuve muri iyi system. Okay? Tuve muri iyi system, twinjire rero, amen, mu kwizera kw'Imana. Ibi ni ikomeye.
iyi system iturimo mu mizero yacu uko byubakitse mu bwonko muri twebwe, amen, ibi bibyara umviriza, bibyara human perspective. Ureba ibintu from human perspective. Ureba ibintu nk'umuntu nyine, kuko nibyo bihetse nuzeya ukureba kwawe kw'ibintu. Ukureba ibintu biri supported ni system, nibyo bihetse, niyo basis yabyo. Ariko iyo kwizera kw'Imana kuhije muri twebwe, amen, kabone nubwo iyi system yabihari, iyaha rero, amen, niyo ifata dessus, niyo iza, none wareba ibintu ukareba from God's perspective, ukareba ibintu uko Imana ibibona. Uko Yesu abwire Petero aze, Yesu abona ko amazi yahindutse umuhanda, niko yabona. Ariko ba Yohana bari bamureba babona ko n'amazi. Iyo ni perspective ya kimuntu. Ariko Yesu amuhamagara yabonye ko amazi ya Galilaya, Galilaya yahindutse umuhanda. Kaburimbo ifite peseri ya metero imwe. Imana ahabwa icyubahiro. Ça c'est révolutionnaire ça. Ntabwo ari ibintu by'idini. Ekada. Mu idini gusa babaye ikintu kimwe. Aheza mu ijuru tuzahurirayo bavandimwe. Kuko barakubwira ngo byose ni mu ijuru. Hano ntacyo wahindura. Hano ni systeme ya kimuntu nikora. Twende kuri point ya gatatu. Nimba muri murabyumva. Abantu bikundira utudini twabo two mu bwonko mu buryo ibi birabacalenginga nibagena effort yo kubyumva. Idini ntacyo rizakumarira my friend. Ekada. Amen. Twandike point ya kabiri, ya gatatu. The basis for hope and or fear. Niki gihetse ubwoba, niki gihetse ibyiringiro. Kuko ibyiringiro ni kinyuranyo cy'ubwoba. Iyo ushaka kureba. Kubera iki ugira ubwoba bw'ejo hazaza? Kubera iki ugira ubwoba ko uzeshuwa ku ishuri? Kubera iki ugira ubwoba yuko utazubaka urugo ngo rukomere? Kubera iki ugira ubwoba yuko mu gihe kiri imbere imodoka izabura amapine kagendera ku majante? Kubera iki ugira ubwoba yuko ejo uzaba utagifite amenyo? Ukabona abandi bafata ubunyobwa wowe bikakunanira. Kubera yuko wumva ko ejo nta myenda uzaba ufite. Thank you very much. Mwanditse the basis for hope or fear. Urufatiro bw'ubwoba, igihetse ubwoba buhagaze kuki n'ibyiringiro bihagaze kuki. Kuko ibi bibiri niyo bigavaninga, niyo biyobora ubuzima bw'abantu. Amen. Iyo utabaye driven by fear, uri driven by hope. Iyo utayobowe n'ubwoba, uyobowe n'ibyiringiro. Niyo bibiri. Bari bose ubona banyura ku muhanda ari, nubwo utazize amazina yabo, mu mitima yabo hari kimwe muri ibyo. Hari ubwoba cyangwa hari ibyiringiro. Nabindi. Urabona nituyoborwa n'ubwoba, niyo bibyara anxiety, niyo bibyara kwiganyira. Amen. Burya kwiganyira, kuba uncomfortable, kumva ko utari comfortable, kumva nuvuga ngo ni fear, n'ubwoba bwambaye ubundi mwambaro. Amen. Ubwoba butubamo mu buryo bwinshi. Iyo umuntu ubuzima bwe butayobowe n'ibyiringiro, buyobowe n'ubwoba. Ubwoba ko ejo uzaba umerewe nabi. Ubwoba ko ejo uzaba utakiriho. Ubwoba ko ejo uzahomba business. Ubwoba ko ejo ibintu bizaba byamaze guparangana. Ubwoba ko ejo byinshi. Noneho ugatangira kuba
muri uwo mwanya mu buzima bubi muri wowe imbere, ku bintu bitaranaza bigatangira gutraumatiza, bigatangira kuguhungabanya kandi bitaraza. Amen. Mwabibise? Niyo mpamvu mubona abantu bagenda bihebye, bafunze amaso, barakaranyana kandi batanaziranye. Abantu bose imitsi yareze, n'abana bakiri bato ugasanga mu bisanzwe abana bakiri bato kera barangwaga n'ibyishimo, ariko ubu barasisiye. Ubugari b'Abarundi none se bazabaho ryari? Nutangira kurakara uri ufite imyaka 10, nugera imyaka 60, hari ikibazo gikomeye. Abandi nabo kugira ngo bahunge ibibazo bari mu biyobyabwenge, bari mu busambanyi, bari mu bintu bitwa ngo ni feelings, ariko bifuye amaso n'amatwi, bizafite umutwe n'amaguru, kugira ngo beshape kuri iyo kintu cyitwa l'angoisse existentielle. Iri rafatana abana bato. Kera yafataga abantu bakuru, none ifatana abana bato. Iyo mbabwira se nimubibona. Kera wabonaga jeunesse baranezerewe, ariko wapi? Twese bose, ariko twese dufite imyaka 80. Mu buryo bishoboka ko abantu bazajya batureba twebwe dufite umwuka wera kandi twuzuye no kwizera, bavuga ati ariko si bara n'abashinyaguzi. Bo baraseka kandi ibintu bikomeye. N'ibintu bibiri. Uri bashinyagurira cyangwa uri umusazi. Kuko ntabwo ubona ibintu uko bimeze. Mwabyumvise? Ubwoba ni umwanzi w'ibyiringiro. Byombi ntabwo bishobora kuba mu muntu icyarimwe. Kimwe gifata umwanya kikirukana ikindi. Turashaka turebe rero igihetse ubwo bwoba n'igihetse ibyo byiringiro. Uyu mwanya ndiyo ndavuga, bamwe barimwo ubwoba, abandi barimwo ibyiringiro. Niko bimeze? Cyangwa tuvuge ko twese turi mu byiringiro. Uyu mwanya ndiyo ndavuga, bamwe batuyemo n'imyizerere ya kimuntu niyobora ubuzima bwabo, cyangwa batuwemo no kwizera kw'Imana. Byombi ntabwo bishobora kubana umwanya umwe. Haleluya. Reka mbere ko dufata umwanya wo gusenga tuvuge kuri aya magambo asobanura iriya point ya gatatu, the basis for hope or fear. Ubwoba, amen, buturuka kuri ya myizerere mibi. Kuko ya myizerere twumvise ko, amen, ifite impact kuri perspective, ukureba ibintu. Amen. Bad beliefs, imyizerere mibi ituma ureba ibintu mu buryo bw'umukara, bikabyara ubwoba muri wowe. Igihetse rero ubwoba ni iki? Ni negative expectation. Ni ukuvuga ngo ubwoba bufite imbaraga zitaboneka zibuhetse. Amen. Kuko ubwoba ni feelings, ni urabyumva, ufite ubwoba. Amen. Hanyuma ikaba ihetswe n'imbaraga zitaboneka zijyanye na ya myizerere, sibyo? Ko wizeye ko nta cyiza kiri buze, nta cyiza kiri buve muri biriya, ahubwo witeze ikibi, none bikabyara bwa bwoba. Wabyumvise? Nuruhererekane in something. Nuvuga ngo wowe ufite ibintu mu bwonko bwawe
bikwereka ko iriya bizinesi watangiye n'amafaranga ya banki irahomba tu. Iriya nzu natanzeho ingwati, thank you, natanze ingwati bayitware. Sibyo? Ntumaze gutekereza gutyo? None se nutekereza gutyo birabyara iki muri wowe? Birabyara ubwoba kuko utangira kubibona ntibiraba, ariko ukabivisualiza, ukabibona mu bitekerezo, ukabona ko byahombye cyamunara ibiki byose, none ugatangira kuba mu bwoba. Amen. Kuko wizeye in something bad, kuko wizeye ko iyo business irahomba tu, kabone n'ubwo itarahomba wabonye ko yahombye na yanzu watanzemo ingwate bayitwaye. Noneho ugatangira kuba rero muri negative expectation, utangiye kwitega cyamunara aho kwitega ko wunguka, aho ukagura na famu ya gatatu. Wabibise? Hanyuma ibyiringiro bihetswe n'iki? Bihetswe no kwizera. Kwizera kukuremamo, amen, positive expectation. Ari ukwizera kubyara ibyiringiro ko ibintu biri bugende neza, ntabwo nzakorwa n'isoni, iyi bizinesi iza prospera. Amen. Urugo rwanjye ruzakomera, ntabwo nzaba umusabirizi, ahubwo nzajangirira ubuntu kuri benshi. Ibyo rero biva hehe? Biva kuri kwizera kw'Imana, noneho kugaheka ibyiringiro. Mwabibize? Amen. Byose isoko yawe ni hehe? Isoko yawe ni hehe? Isoko y'ibyose ni iri hehe? Iri hano. Ibyo wemera. C'est tout. Ibyo wemera. Nimba ufite kwizera kw'Imana, amen, hari icyo bibubyare. Nimba ufite imizerere itandukanye y'abantu, sibyo, hari icyo bibubyare. Ni wowe ukwiye guhitamo. Birangaja l'intellect et le cœur. Birangaza ubwonko n'umutima. Ubu rero Imana turaza kubona icyo itwifuriza hagati y'izi ntambara. Kuko iyo twashyize verses hano ni ukuvuga ngo hari intambara hagati y'imyizerere ya kimuntu no kwizera kw'Imana. Hari intambara hagati y'imyizerere ya kimuntu no kwizera kw'Imana. Hari intambara. Hari uko twebwe dusanzwe dutekereza, hari n'uko Imana itekereza. Iyo bitujemo bigira intambara. Ikizanesha ikindi nicyo kizayobora ubuzima bwacu. Imana ishimwe. Amen. Birumvikana? Nuvuga ngo wowe ubifitemo uruhare. Haleluya. Ntabwo ngo inshallah ngo Imana ngo nibishaka, ubifitemo uruhare. Ukwiye guhitamo. Urahitamo iki? Urahitamo iyi myizerere ya kimuntu wasanze mu isi nawe ikagufata, amen, cyangwa urahitamo kwizera kw'Imana wigishwa na Kristo? Ukwiye guhitamo. It's a question of choice. You have to choose. Ukwiye guhitamo. Amen. Haleluya. Ni nk'uko baguhamagara ku meza ugasanga hariho uburyo bubiri bw'ibyo bagupresenta urya. Haleluya. Nuhitamo neza birahinduka. Imana ifite imbaraga kubihindura. Haleluya. Amen. Twebwe tubabwira hano nimubaze ngo nta bibazo dufite. Sinababwiye ejo ikibazo nahuye nacyo. Sibyo? Mwaza ko nagarutse ko cyakimutse? Oya. Ndi muri testing. Voilà. Ndi muri testing time. Amen. Nimara gusohoka muri testing time, ngo ibyo nizereye ndabibona.
ibyo nasabye Imana ndabibona. Ni ngombwa, nta nkunzi ibaho, nta bantu Imana ikunda ngo ibevite itume batanyura muri testing time. Temps de preuve ni ngombwa uko witwa kose, ko n'umwana wayo yayinyuzemo. Imana ishimwe. Ngo Petero ngo ni mwebwe mwabanye nanjye mu byo nageragejwe. Tufate iminota 5 ugende usengere ubugingo bwawe.